umuntu witwa Yampano wanje azi uwo rizagwira Florida ariko wa boy we biramucanga. Wa boy atari umutinganyi nkuko babivuga. Wa boy yibye iminota 2 kuri stage aza kubica koko nkuko yabyivugiraga. Wa boy wakoze ibitangaza biri kuvugomeza bivugwa ku izi mbuga nkoranyambaga. Imihanda yabaye wa boy. Iyi ni Aldo TV Rwanda wumva nje turi kumwe ni Dizo tugiye kubana mu kiganiro Aldo TV Show. Buranga TV buriya yazashize kuri afishiye bakorera muri beach. Imihanda nta kindi kiri kuvugwa n'uwo rizagwira Florian cyangwa se Wa boy w'umuzi nka Yampano. Nyuma y'igitaramo cyo bita Tiger B cyangwa The Ben cyaje kubera muri Arena Kurunane, uyu Wa boy nyuma y'ubusabe bwe abyivugira mu bitangazamakuru yizeza abantu ko hari icyo ababikiye nabo batamutengushye bamuha stage aza kubica kuko nko yabyivugiraga. Yampano iyo nshaka kumuvuga cyangwa kumusobanura simbona amagambo meza yamuvuga. Umwana w'umuhungu mu minota 5 yatweretse ko ashoboye ibintu byose kandi yaneretse ko abahanzi bakomeye nta hantu bahuriye no gukora ibintu byiza mu minota bitewe n'iminota babahaye. Nyuma yaho mu minota 5 yonyine yaje kuba duha show abantu igitaramo kandi cyiza, anatanga icyizere cy'umuhanzi mwiza w'umwaka. Aho ni nyuma yaho bita Bruce Melody ndetse na genge yose ya 1:55 AM yari yitabiriye igitaramo cy'uyu The Ben Tiger B. Nabo baje kuba bihera ijisho stage y'uyu Yampano. Wa boy wakoze ibitangaza biri kuvugomeza bivugwa ku izi mbuga nkoranyambaga. Imihanda yabaye Wa boy. Yampano ni wesha Florian uwo rizagwira. Nkuko nta birori bitagira udushya, uyu Wa boy nawe yaje kudukorera agashya nyuma yo guhabwa iminota 5 agakora iminota 7. Bivuze ngo yibye iminota igera kuri 2 ariko nta wabimenye. Ari abashinzwe stage, ari abateguye ikirori, bose nta wamenye ko yatkoresheje iminota 7, nta wamenye ko iminota 2 yibwe. Wa boy yibye iminota 2 kuri stage. Aldo TV Rwanda reka tureba amateka ya Yampano cyangwa uwo rizagwira Florien. Uyu ni umuhungu uturuka mu karere ka Rusizi. Yaje mu muziki cyangwa yatangiye umuziki mu mwaka wa 2020 bishyira 2021 ubwo yakoraga indirimbo Mayibobo igakorwa na Siadem Party muri Unlimited Records. Nyuma yaho gato ubwo yakoraga indirimbo uwo rizagwira nyine ikorwa n'umuproducer Element ubwo yaragikora muri Country Records. Iyi ni indirimbo yaje gukorera kundwa ndetse n'abahit ibimwe muri hit z'uyu muhungu yaje kubakora. Nyuma aza kumanagingwa n'ubita Ali Sudi aba manager we, aza gukomeza gukora izindi ndirimbo zagiye ziba amahit. Aha ni nyuma yuko Wa boy yaje kongera kunyeganyeza amatwi n'amabafure y'abanyarwanda akora indirimbo bita Ndi kwikubita yaje kuba hit, ndetse iyo ndirimbo ya Sama ahantu hose ukumva ni Ndi kwikubita. Iyi ni indirimbo yaje gukorwa na producer Logic biza ari ibindi. Uyu muhanzi akomeza kugenda yinjira mu matwi y'abanyarwanda kandi nyuma yo kubaha ibintu byiza bahinduka abafana. Wa boy cyangwa se Yampano n'umuhanzi udakunze kugaragara muri saga cyangwa se mu makimbirane n'abandi bahanzi bagenzi be bakora umwuga w'ubuhanzi cyangwa se wo kuririmba. Akunze kugaragara kenshi mu bitangazamakuru cyangwa mu interview ari kumwe n'abanyamakuru, ariko usanga kenshi atavuga ku bandi bahanzi cyangwa ku muziki w'abandi bahanzi. Usanga ari wa muntu focusinze ku muziki we
uvuga ku ntumbero z'amaporoje ye, ibikorwa bye ndetse n'aho yifuza kugera nk'umuhanzi ku giti cye ndetse nk'umuhanzi nyarwanda kandi ushaka kuba umuhanzi mpuzamahanga. Nk'uko n'abandi banyamakuru babivugaho, uyu Waboy ni impano y'abanyarwanda. Ni umwana ufite imyandikire myiza, ufite ikaramu ityaye mu myandikire, umwana uzi guhatana, uzi kureberera impano ye ntipfe ubusa, umwana utatuma azima kuko impano ye irivugira kandi ayibyaza umusaruro. Umuntu witwa Yampano iyo nshaka kumuvuga cyangwa kumusobanura, simbona amagambo meza yamuvuga, simbona amagambo meza yamurata amashimwe, simbona ubwiza bw'ubwenge buhagije bwavuga kuri uyu musore. Yampano simply he is an artist. Yampano ni igitangaza, Yampano ni gift, Yampano ni impano twahawe nk'abanyarwanda. Umuririmbyi mwiza u Rwanda rwagize, umwanditsi mwiza u Rwanda rwagize, umunyamideli mwiza u Rwanda rwagize, umwenge u Rwanda rwagize. Ndaguha parcours y'uwitwa Yampano yakoze indirimbo nyinshi zigiye zitandukanye. Uwo rizagwira, yakoze byuka, aherukaga yitwa si ibyanjye, yakoze yitwa how are you, zimwe mu ndirimbo afite. None uyu musore yongeye ku blessing amatwi y'abanyarwanda, abaho indirimbo ariko witwa Papa Cyangwe. Indirimbo yitwa ngo ni indirimbo nugenda ukayumva ndabizi urashesha urumeza, uragira goosebumps, urabura amahoro y'umutima, biragusaba kuyumva kenshi, urayisangiza abandi. Indirimbo nziza cyane yitwa ngo y'uwitwa Yampano yakoranye na Papa Cyangwe. Indirimbo Yampano asohoye cyangwa se dropinze bisa bima authority n'uburenganzira bwo kuba mwamuhindura nkamushyira mu kindi cyiciro cy'abahanzi. Yampano ni Diamond ariko atari umuhanzi, ni Diamond nk'ibuye, ni nk'umutungo w'igihugu. Yampano akoze ibintu bita n'umuhanga. Genda umve how are you, genda umve si ibyanjye, genda umve urizagwira, genda umve ndi kwikubita. Yampano hari ikintu sosiyete yagiye irakora, sosiyete ariko itari nyinshi cyane, imugira nk'ari umuhanzi ukiri mu upcoming. Yampano nagakiri upcoming artist. Yampano guhera uyu munsi n'umuhanzi munini, umuhanzi washyira kuri table imwe na ba Kevin Kade, n'umuhanzi wakicazanya na Juno Kizana Kenny Soul, n'umuhanzi wafata ukageranya na Chris Easy. Yampano icyabura ni management, Yampano icyabura ni amaboko amusapotinga cyangwa se amusunika kugira ngo abe yakacivinga ibyo abandi bacivinze. Yampano abonye amaboko amusapotinga yaba igitangaza muri East Africa muri rusange. Yampano muhindura icyiciro, si upcoming artist, ni umuhanzi munini mugomba kwemera kandi mukubaha. Si uyu munyamakuru gusa, n'abandi ntibabura icyo bavuga kuri Waboy. Ibikorwa bye birivugira, nubwo nta management ubona ko ari umuhanzi ukora. Indirimbo ze zose zarondowe, ni indirimbo yakuze ku giti cye nk'umuhanzi ku giti cye. Yampano umusore w'imyaka mike ari gukora. Mu mwaka ushize nibwo bita Yampano yaje gukora agashya nyuma yo kugaragara yiyogoshesheje umusatsi umazeho. Arigo batangiye kuvuga mu bitangazamakuru bavuga ko uyu Yampano yaje kujya mu batinganyi nk'abasanzwe bavugwa bagaragara ko ari abatinganyi, ariko yaje kugaragara kuri kamera avuga ko ibyo bavuga atari ukuri. Waboy atari umutinganyi nk'uko babivuga. Ibyari igitaramo cya Tiger B byabaye ibindi. Yampano yabaye Yampano. Ubu ku mbuga nkoranyambaga zose ni Yampano, ubu ku mbuga nkoranyambaga zose ni Waboy. Niba utari gukunda Yampano ufite ishyari, ufite ikibazo kabisa. Minota 5 nahise njya kureba twari kumwe na DJ Flex. Yego. Noneho dukora sound check, ndeba ukuntu nambera umuntu uri kuplaying imiziki yanjye arajya cyoherwa nawe bagibwe banyikupira. Ubyeje ndamubwira ati umva mubwire ngiye kujya muri studio decoding imiziki nshaka ko ndibukore. Ni witu uri kwikatamo ntubyitemo pe, wowe playing wanze ko Flix avanga imiziki yawe. Uravuga uti kuko na ikiza nkoganirije mfite balance, mfite inkuru ya mbere ya DJ Flix binakureho ibihuha biri kuri social media bivuga ngo DJ Flix ngo DJ nayo imiziki yawe.
yarabisobanuye aravuga ati njyewe mu by'ukuri ikintu nafashije ya mpano kuri stage naragabanyaga volume nkanayongera bitewe nuko nayo kudiringa n'abafana ati ntago ngeze nshyiramo indirimbo kuko nibyo niko byagenze ko byagenze kubera ko umwanya wari mutoya kandi nkwiye gukora imiziki yanjye nkunda nanjye kandi n'abanyarwanda byagiye binsaba ko nkatagura ahantu h'ingenzi niyo mpamvu byagiye bita bisimbuka hakajyamo iyindi ntabwo byanunguraga ko ngenda ari nzi kwirinjiranamo rero iminota 5 ni iminota mikeya kandi ntabwo ari kuririmbamo indirimbo imwe cyangwa ebyiri narimbyemo indirimbo enye wakupise nye buriya kuri stage Flix akanavuga ati ahubwo bamuhaye 5 ya mpano y'ibibiri ibirindwi yego byagenze kuki wibye iminota 2 nabonaga nashaka no kwita no promotingamo kametelesi dati nako navana abantu y'umujeme byari naririmbye meteleze nako bishoboka ese nyongera igisekeje na management y'igitaramo ntiyamenye ko wibye 2 babimenye ute ko bari baryohewe ubwo ko biba byiza bari kuvuga ati ongera yindi ari baryohewe pe nahoze mbona abantu benshi bishimye hari n'abatangiye kugereranya bavuga bati nubwo Diamond yikojeje ubusa sinza abazi kwenda The Ben yamudirinze ntaze ati akanga kuza aca amafaranga menshi bakavuga bati $14 yacaga ya mpano yakoresheje cyane akavaringa icyuho cya Diamond $14 wabibonye nawe abibonye nubwo ntakigereranya nawe ariko nzamusura ubwo singana nawe ingana nawe pe igihe kirakonta rega n'imyaka kuburyo watura ibyo bintu ngo uzasoma Diamond uriya sinabikubwiye ushize ngo ntabwo yangora nk'uko akora melody hari igihe kizagera zine namugenera nicire hano igendere ngo ngongane nawe mubaze iki igendere kabisa aho Burayi hamugora abone ndiyo igo ba Snoop Dogg turi kubyumva kimwe rega n'abantu kumva no flex no vibe kandi njyewe wabonye ukuntu nakuyemo kuri stage ukahita ubona kabisa ni njye muhanzi unisa abona ari we nsa nawe mu Rwanda none ukuntu kiba gifite flex zo kwica n'amagini urabarira kwanza kikababwira kiti ninjye musana unisa buriya nese ubona ari we dusa oh yes abandi baraza bakihanyagura ni flex nk'iya Wizkid ku buryo uzi uko namusuhuza ukamubwira ati bite kandi uvuze ko usa na Wizkid oya nguhaye urugero rw'abahanzi nabo bagira kirya kinene ku karenze cyane ura Wizkid ari n'umwinenetse cyane tuvunika cyane wapi mancungana n'ukuri kuririmba utari kuririmba nkamwongereza volume nkamukurura bakaririmbye yampa ukinjira kuri stage kuko DJ Flix yatubwiye ati ngewe yampano namuhaye sinyare mbona ari tayari cyane mpita droppinga mixtape yamaye ururira ukibona kuno audience kwakiriye utubwije ukuri wabikontroye gute wumvishe meze bite ye nta kintu na kimwe nitaye kubera ko nari nambaye headphone ndi gucungana n'aba muri sound ufashe microphone nabe ifata hepfo urumva amajwi ndi kuvuga twiyanjye ndi guhangana n'abandi bakaze nabi cyariya ndahita ndeba urukundo mu bantu ariko ntashobora kuba none uri mu kazi ndi mu kazi yego wibuka n'iminota ufite ko ari mike cyane no gucungana no kuvuga ati umva aha mane niho ndabandi rege bamanu ugasanga bagoze stade gate cece kikambara icyuho rero na making ashaka manuye kandi rero mana yanjye abanyarwanda ntago nzigera mbatengwa ku kintu mwanyeretse uyu munsi icyo ni ikiganiro jyanye n'umunyamakuru M Irene uyu yamano kandi ufite n'indirimbo cyasha agiye gushyira hanze yitwa Metelesi reka tuyumveho ikiganiro nakagaruka ngiye umvaga ya Dizo in Aldo TV Rwanda ndabakunda cyane sita ahashyira saa saba bona mwarimu lebo zuzura inzoga no kuva na sari terantoma ndi nk'umusazi aberumu